tubanje gusuhuza abakunzi b'Ubukungu TV. Uyu akaba ari wa mwanya tuganiraho na ba rwiyemezamirimo. Uyu munsi tukaba turi kumwe n'umunyarwanda wa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Bwana Louis Gakumba, akaba ari nawe uhagarariye Kigali Call. Natangira mwigira abakurikira Ubukungu TV. Nitwa Louis Gakumba, niga George Mason University, ni muri Virginia, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Haba ntuye muri Maryland, ni hafi ya muri Virginia. Ese Kigali Call ikora gute? Kigali Call ni ubucuruzi bwo kuri internet. Ntabwo dufite iduka umuntu yajya kureba ibicuruzwa byacu. Ni kuri internet uragura tukabiza naho utuye. Igitekerezo cyo gushinga Kigali Call mwakigize gute? Gushinga Kigali Call nabitekereje mu bintu by'imikino tu. Nashatse kwiha ikizamini cyo kubaka website. Ntabwo mu buzima bwanjye nigeze mbikora, ntabwo nigeze niga ibintu bya computer science, ibintu bya information technology, ntabwo nigeze niga. So nashatse kwiha challenge gusa ngo nubake website. So ndayubaka, maze kuyubaka nkoresheje YouTube. Ni ahantu barebera amavideo atandukanye. Hari amavideo menshi y'uburyo bwose butandukanye. So naragiye nshaka imwe yigisha uko bubaka website, and then nubaka website. So maze kubaka website, ndatekereza ubwo mfite website ntabwo bihagije. So ntangira gutekereza kugura ibintu muri Amerika, nkajya mbigura nkabyohereza mu Rwanda. Maze kugira stock igaragara mu kwa mbere, tariki zirindwi z'ukwa mbere nibwo natangije Kigali Call. Mwatubwiye ko Kigali Call ari ubucuruzi bukorerwa kuri internet. Mwabwira abakurikira Ubukungu TV ibyo mucuruzaho. Dutangira Kigali Call twafokasinze cyane ku bintu bya electronics. So amatelefone, cyane cyane ibintu bijyanye na music. So amabafle, cyane cyane akorana na Bluetooth. Bluetooth ni technology ukoresha ukaba kumva imiziki yo muri telefone yawe ukayumvira muri bafle utayicometseho. Tukagira ama ekuteri yo kumviraho imiziki, ibintu bya power banks tumwe dushareja telefone yawe tugendanwa. Tukagira amasaha y'abadamu n'abagabo, tukagira makeups, maquillage z'abadamu bakunda za MAC na Mary Kay. Tukagira ibintu bakoresha mu kikoni nk'ibyo guhata ibirayi, gukata amafriti, utwuma dukata amatomate, utuntu nk'utwo. No mu gihe kizaza tuzajya tuzana ibintu byinshi kugira abantu bagire choice zitandukanye z'ibyo bashaka. Tuzi ko akenshi abantu bagerageza gukorera ubucuruzi kuri interinete abenshi ntibibahire, cyangwa se wenda nibo bagahomba. Ese mwe ni irihe banga mukoresha ku buryo ubucuruzi bwanyu bukomera? Icyiza ni ugusobanukirwa n'ibyo uri gukora, ukiga cyane, ukamenya abantu bakoze ibyo bintu mbere, ibyo bakoze kugira bakore neza, ibyo bakoze kugira ngo business zabo zite. Ikindi ni ukumenya ahantu ugiye gukorera, umuco wabo, ibyo bakunda gukora. Ntabwo navuga ko twari twakomera cyane, ariko so far abantu bakunda produce zacu, ibyo tugurisha abantu barabikunda. Ni nabo bagenda bakabwira abandi bantu ko Kigali Call bafite ama produce meza. So ni ukuvuga ikintu kimwe gituma Kigali Call itandukana n'izindi businesses zo kuri internet, nuko focus yacu ni ku mukiriya. So njye nibara nk'umukiriya, niba ndi umukiriya banshaka yuko icyo nguze kinsanga mu gihe, kuko tura deliver, tuzana ibyo waguze aho utuye cyangwa se kuri office aho ushaka. Uba ushaka yuko ubona icyo waguze ukakibona mu gihe kigufi, kandi ukagura ikintu wumva yuko kizamara igihe kirekire kandi gikora neza. So nta banga ririmo nakubwira ngo hari formula twakurikije, gusa ni ukumenya ahantu ukorera, ukamenya ibyo bashaka
ukabibazanira kandi ukabibazana ku gihe. Nk'umunyarwanda uba hanze, kuki wahisemo kuza gukorera ubucuruzi bwawe mu Rwanda? U Rwanda, Afurika yose uko ingana, mu gihe kizaza niho amafaranga yose azagenda ava. Abantu mu Rwanda nko muri Afurika n'ahandi hose bakonsuminga media kuri za telefone. Ubucuruzi bwose ibintu byo kugura biba kuri telefone. So iyo uri umuntu ugiye gukora business ureba yuko mu Rwanda, muri Afurika n'ahandi, izo trends zo kugira amatelefone, abantu bafite internet, abantu bafite ububasha bwo kugura ibintu bakoresheje money, mobile money, ni isoko rinini cyane. So kutainvestisa muri Afurika ni ukwihemukira, kuko urebye neza muri Amerika nubwo tubayo n'ahandi n'aba mu Burayi, ubuzima bwahariya turabuzi, ukorera amafaranga menshi pe agaragara, ariko ukayakoresha kwezi kukarenga nta mafaranga ufite, ariko ugerageje ukazana igice cy'ayo mafaranga nko mu Rwanda cyangwa se n'ahandi, ayo mafaranga agira akamaro kenshi. Watubwira nk'imbogamizi mukunda guhura nazo mu bucuruzi bwanyu? Imbogamizi tugira kenshi ni uko abantu batamenyereye ibintu byo kugura kuri internet. Umuntu arakubaza ngo ubwo se mbaha amafaranga yanjye tu maze ngende ngo muzanzanire ibyo naguze, and then ukavuga tuzabizana. Wabona ari umuntu udashaka kwishyura mbere, ukamubwira nta kibazo tuzakuzanira ibyo waguze nitubikugezaho nibwo uzishyura. Ikintu twakoze kugira ngo abakiriya batwiyumvemo natwe tubiyumvemo ni icyizere. So iyo ubikoze kabiri gatatu umuntu akabona ibyo ashaka akabibona mu gihe kitari kirekire, kandi akaguha amafaranga yishimye, then icyo gizo mbogamizi urazigabanya. Ariko zirahari ni nyinshi really. Kimwe muri cyo niko abantu ntabwo bimenyereye cyane. Icya kabiri, abanyarwanda kugira guri ikintu arabanza gakandakanda kareba ubwo se ikintu original, kugira yumve yuko icyaguze ari ikintu kizima ashaka kugura. Kandi kuri internet ntabwo umuntu yareba ikintu aguze physically. Abenshi bakunda kubaza isoko, iduka ryanyu riri he, tuze kureba ibintu mucuruza, ndashaka kugura ibi, ni iduka ryanyu riri he? Wamusobanurira yuko ari kuri internet ntabyumve neza. Namwe mubashakira ibintu biri original, ibintu byose tugurisha biva muri Amerika, niryo tandukaniro n'ayandi masoko nka Kmart, n'ayandi yayibanjirije n'ayandi ariho. Ubushinwa bukorera isi yose ibicuruzwa, ariko ibiza muri Afurika ntabwo ari byo bicuruzwa bijya muri Amerika n'ibijya mu Burayi. So umunyarwanda uguze ikintu kuri Kigali call abaguze produit yakorewe Abanyamerika, so abaguze kalite iri hejuru cyane kurusha. Bishobora kuba bisa telefoni igasa niyo uguriye aha, ariko ugasanga iyo uguriye muri Amerika ifite uko ikoze kuruta telefoni isanzwe. Yeah. Ese ubucuruzi bwanyu mubukorera hanze aho muba cyangwa mwaje kuba mu Rwanda? Kigali ko turi timu y'abantu bake cyane, nk'abantu batatu, nkora nka 90% y'ibya Kigali ko byose. Nkurikirana abakiriya, iyo umuguzi yamaze kugura ibyo yaguze, ninjugura ibintu nkabyohereza. So nka 90% y'ibintu bya Kigali ya Kigali call ninjibikora. 10% risigaye ari ryo rya delivery, gushyikiriza ibintu ababiguze, nabyo bimaze gukora neza kuko abantu bose baguze ibintu kuri Kigali call bishimiye serivisi yuko tubagezaho ibintu mu gihe kigufi cyane. Here's a trick. Impamvu business zo kuri online zitsindwa cyane, icya mbere na mbere ni delivery. Iyo itinze cyane abakiriya babura icyizere mu byo ukora. Nanjye bimbaho, hari nk'iyo ngura ibintu kuri internet byamara icyumweru cyangwa bibiri ntabibonye nkaba skeptical, aho hantu naguriye ntabwo nsubira kuhagurira. Niba uguze ikintu uba ugikeneye kukibona mu gihe kigufi gishoboka.
ikintu uguriye kuri internet, umukiriya uguriye kuri internet agifata nk'iminsi ingahe kugira ngo kimugereho? Kuri Kigali Call ntabwo birenze iminsi ibiri, amasaha 24. Ariko icyo dushaka ni uko niba uguze ikintu muri mu gitondo byibuze ko wakibona uwo munsi. Hari ibyo twamaze gutanga byinshi, ukagura ikintu uwo munsi ukayaba ukibonye cyangwa se nko mu isaha imwe cyangwa amasaha abiri. Icyo dushaka ni uko mu gihe kizaza wagura ikintu mu isaha imwe cyangwa amasaha abiri kikaba kikugezeho. Ni nk'iki wabwira Abanyarwanda baba hanze bataratinyuka kuza gukorera ubucuruzi bwabo mu Rwanda? Hari ibintu twese duhuriraho, abantu baba hanze bakunda gutinya. Umuntu arakubwira ngo niba ngiye gutangira business nzayisigira umuntu business ipfe, ninyisigira umuntu wo mu muryango ntazabifata neza. Ariko hari ibintu byinshi umuntu yakora. Ikintu nabwira Abanyarwanda bari hanze n'abandi bashaka gutangira imirimo muri Afurika n'ahandi, ni ukureba ibintu bitagoye cyane, ibintu ushobora gukontrola uri hanze cyangwa se uri mu gihugu birahari byinshi. Kandi hari tekinoloji nyinshi zibasha kugufasha gukurikirana ibikorwa byawe nubwo waba udahari. Hari byinshi abantu bakora. So ni ukureba ikintu ukunda, niba unagikunda ukagikurikira ukagenda ukagikora. Abantu benshi batinya kuza kubera ibintu bitandukanye, infrastructure ntabwo ihari, swate bakavuga ngo ibyo bashaka ntabwo byakora hano, ibintu by'amategeko. Ariko ibyo iyo uri umu entrepreneur ufata risk ukagenda, ibipfuye bigapfa, ibikoze bigakora. Kandi iyo ukoze ikintu kigapfa ntabwo ari ikibazo, ikibazo ni ukudakigerageza. Iyo ugerageje bigapfa urongera ukamenya ibyo wakoze nabi, ubutaha wakongera ukagerageza, eventually bigakunda. Biri kose hari igihura n'imbogamizi nyinshi, ariko hari n'inyungu ubona mu kazi. Inyungu ziza mu buryo butandukanye. Hari inyungu z'amafaranga, hakaba n'inyungu zo kumva yuko wageze ku kintu wumva gushaka gukora. Amafaranga bakenewe kugira business ukomeze gukora, inyungu yo ni ngombwa y'amafaranga. Ariko iyo ushize amafaranga imbere, then uba losing the focus ya business icyo gihe, unless keretse niba ari ibyo ushaka gukora, niba ari amafaranga ushaka kohera gusa. So kuri Kigali Call ntabwo ari amafaranga gusa, icyo dushyira imbere ni customers, abakiriya bacu. Amafaranga bakenewe ariko ntabwo ari cyane cyane, ntabwo ariyo baseline ya Kigali Call. Rwiyemezamirimo ni iki wagira urubyiruko rushaka kwihangira umurimo ariko rukitinya? Kwigisha cyane. Amashuri azakwigisha ibyo bashaka kumenya, ariko ntibaza kwigisha ibyo ukeneye kumenya. Ibyo ushaka nibyo ugomba kwigisha, ukabyigisha neza, ukiga cyane, ugasoma. Ntabwo dukunda gusoma, ariko abakunda gusoma bafite amahirwe cyane, kuko ibintu byose byakozwe biri mu bitabo. So ushoboye gusoma yasoma ibyo akunda kwiga, ibintu yumva akunda akaba ari byo yiga. Universite bazakwigisha gusoma, bazakwigisha kwandika, bazakwigisha uko ibintu bikora, ariko biri limite ku byo bashaka kumenya. Abashaka gukora ama businesses innovations babikora, ariko bakiga cyane iyo area bashaka kumenya, bakayidevelopa cyane, bakiyigisha sirtu. Kuko iyo wiyigishije ikintu urakimenya, ufite umuhate wo kukimenya kandi uba ugikunze. Iyo ukunze ikintu rero urakimenya, nta kikubuza.